barariye ndangije rero nsohotse mbona umukecuru arimo aravuga ngo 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 undarambira turi ya mukecuru niwe arimo ahamagara ndamwitaba ni mukecuru ngo ye mwa ni karame mukecuru ngo barambiye ngo uri umwuzukuru wa Verediana nti ngo none se ngo uri cyacyuzukuru cyacyurutwe ni imbaraga z'agakingirizo ko kubeshya bitabiriye icyo gikorwa ngo mutababara mukababara ariko aba yapfuye aba yitabye Imana yananiwe kwitaba Imana bakijya inama agiye ari umusinzi agiye ari ararara ngwino none aha witaba Imana mujye inama ejo uzapfa ibintu muza mubeshya beshya kariya ni agakingirizo kugira ngo abantu batiheba batujijisha abandi tugahagarara hano ku ruhimbi barakagira yari umuntu mwiza ya yu kandi harimo uvuga ati sije wahera amadini n'amatorero muzatugenzurira ikintu cyo kubeshyera ku murambo muzakitugenzurira abantu bose bapfa ni beza ariko ndugu yango no mwisi hari ibintu amaso yacu atarabona ninaha Imana izagira ibindi bintu kwereka kuko hari ibintu utarabona utarabona ari ibintu utarabona rwose nk'umuntu urira ku isahani ya plastike ntabwo azi ubwiza bw'idongo hari abantu bimutse ku madongo batakiyariraho nk'umuntu urisha ifurusheti hari ufurusheti bugura 150 ntabwo azi ko hariho n'agati kagura 18,000 ibyo ni ibintu byiza amaso atarabona umuntu washatse umukobwa mukoye 150 hariho n'abakwa 20,000,000 ibintu byiza biriho nuko amaso yawe atarabibona umuntu yorose ishuka yaguze yitwa runyerera aba yiyoroje ariko hari na jyewe nzi ishuka y'400,000 ishuka gusa ebyiri zigura 400,000 kuvureri igura 600,000 tubwo nuko uvuga ngo amashuka abiri na kuvureri n'udusego tubiri ni miliyoni Zaburi nshya twihute vuba vuba dufate Bibiliya dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesaya igice cya 43 dusome duhereye ku murongo waho nibura wa 16 tugende tugeze ku murongo nibura wa 20 wonyine twumve ijambo ry'Imana rivuze Yesaya igice cya 43 umurongo waho wa 16 tugeze ku murongo nk'uwa 20 twumve ijambo ry'Imana amen haranditse gutya ngo umva ibyo Uwiteka avuga ari we waremye inzira mu nyanja agacisha inzira mu mazi menshi agasohora amagare n'amafarashi ingabo n'intwari baguye hamwe ntibazabyuka bazimye nk'uko bazimya imuri bya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho dore ngiye gukora ikintu gishya ubuko kigiye kwaduka ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu ntembesha imigezi mu kidaturwa twakire neza ijambo ry'Imana dusome muri Mariko igice cyaho cya 7 dusome umurongo waho wa 31 twumve uko ijambo ry'Imana naho rivuza Mariko igice cyaho cya 7 umurongo waho wa 31 nibuze tugeze hariya hakurya ku murongo wa 34 haranditse gutya ngo ava mu gihugu cy'Itiro anyura i Sidoni agera ku nyanja y'i Galilaya anyuze hagati y'i Dekapoli bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga baramwinginga ngo agishyireho ikiganza agikura mu bantu aracyihererana agishyira intoki mu matwi acira amacandwe agikora ku rurimi ararara amareba mu ijuru asuhuza umutima arakibwira ati efata
bisobanurwa ngo zibuka twakire neza ijambo ry'Imana. Nimba turi hano twese tubyibuka nk'abashyitsi n'abasangwa, dufite intego y'igiterane iryoshye. Uyibuka ninde? Twumva uyibuka, twumva uyibuka. Intego iri hano y'igiterane iravuga ngo Imana irashaka gukora ikintu gishya, irashaka gukora ikintu kandi kizumvikana hafi na kure. Iyo rero abantu bavuze cyangwa kubera ko twavukiye mu makuba, tuvukira mu byago, tuvukira mu nzara irambye, tuvukira mu bukene buganje, iyo Imana cyangwa havuzwe ngo Imana igiye gukora ikintu gishya, umuntu wese yumva ari inzara iri bushire, umuntu wese yumva hari ubukene bwe buri bushire, umuntu wese yumva. Ariko hari ibintu bishyashya Imana ikora bitagize naho bihuriye n'ibyo utekereza, kandi bishyashya bishobora kuza bikamara n'ibyo wibwiraga, byahuriramo hagati na bya bindi bikagenderamo, ugasigara uvuga ngo koko ndabona Imana yarakoze ibintu bishya. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ibintu bishya ku Mana ni byinshi. Hari wigize atwigisha aravuga ngo mu ijuru tuzahabona ibyo amaso atarabona, ariko ndugu yangu no mu isi hari ibintu amaso yacu atarabona. Ninaha Imana izagira ibindi bintu ikwereka, kuko hari ibintu utarabona, hari ibintu utarabona rwose. Nk'umuntu urira ku isahani ya plastike ntabwo azi ubwiza bw'idongo. Hari abantu bimutse ku madongo batakiyariraho. Umuntu urisha ifurusheti, hari ufurusheti bugura 150, ntabwo azi ko hariho n'agati kagura 18,000. Ibyo ni ibintu byiza amaso atarabona. Umuntu washatse umukobwa mukoye 150, hariho n'abakwa 20,000,000. Ibintu byiza biriho nuko amaso yawe atarabibona. Umuntu yorosa ishuka yaguze yitwa runyerera aba yiyoroshe. Ariko hari na jyewe nzi ishuka y'400,000, ishuka gusa ebyiri zigura 400,000, kuvureri igura 560,000. Ubwo ni ukuvuga ngo amashuka abiri na kuvureri n'udusego tubiri ni 1,000,000. Ubwo hari ibintu amaso yawe atarabona. Ubonye unyonga igare uba wumva ari ibyo, si ibyo nshaka kuvuga. Ariko ibyo inaha hari ibintu amaso atarabona. Umuntu ubonye inzu y'i Kigali yitwa City Tower, iyo umugejeje inayiro bagira ngo avuye mu mujyi wo ku Gikongoro, aravuga ati se narindi hahandi. Hari ibintu amaso yawe atarabona, hari ibintu amaso atarabona. Ubu nka Safari aho ari yitwa mwarimu, hari ibintu amaso ye atarabona ari umupastori. Ubu nka Barakagira aho ndi nitwa umuvugabutumwa, hari ibintu amaso yanjye atarabona ntaraba umushumba, kandi mwakumva mubirwanyije. Bisaba iki kuba umushumba? Bisaba iki? Bisaba kuba wubaha Imana, ukunda itorero n'intama, si ibyo bitatu. Ufite ishyaka nta kindi bisaba. Kuba wubaha Imana, ufite ishyaka ry'umurimo w'Imana, ukunda intama, kandi warashije inzara kugira ngo udakoramo, uhita uba umushumba rwose wabirangiye. Imana ihabwe iki? Nta kindi bisaba. Turasomye, nimwumve uko dusomye. Hano turasomye ngo Yesu akize igipfamatwi kidedemanga kandi kitumva, avuye kwa wa mutwara utwara umutwe w'abasirikare, avayo aca ku iriba rye, ahura na wa mupfakazi mu gice cya 4, arazamuka muri iki gice cya 5. Muze kubisoma mwitonze, muraza kubibona. Ageza muri iki gice cya 5 asanga abantu buzuyemo abadayimoni benshi, aravuga ati uyu mugoroba nta kindi kintu ndi bukora uretse kwirukana abadayimoni benshi mu bantu.
biravuga ngo yirukana abadayimoni benshi mu bantu akoresheje itegeko. Akoresha itegeko. Igice cya gatandatu kiragaragaza ngo avuye kwirukana abadayimoni benshi mu bantu akiza umugore wari umaze imyaka 12 ari mu mugongo arwaye uburwayi. Abarokore twese twarabwigishijwe kubusubiramo ni ikintu rwose waba uri mu mariro umwanya ubusa. Nta muntu utazi uyu mugore muri Bibiliya, ni nka Yona, ni nka Mose, ni nka Mordekayi. Abo bantu barazwi, ntimukabatindeho, mujye mutambuka mwihuta, abantu barabamenye. Ahubwo mujye muvuga ba Serofohadi, abitwa ba Kishi, abitwa ba Yemima na ba Keziya, ba Yobu, mujye mubarekana, barazwi. Hari abantu bari muri Bibiliya batazwi, mujye mu gutyo. Avuyeyo akiza umugore wari umaze 12 ari mugongo. Ubwo kandi twabyumvise. Avuye gukiza uyu mudamu yicaye i Nazareti Yesu. Amaze kuhicara aravuga ati maze iminsi nkora ngenda nahamagaye abagabo 12 bitwa intumwa zanjye, ariko nongeyeho n'abandi 70 bitwa abigishwa banjye. Reka nsigarane n'izi ntumwa nohereza abigishwa mu bitandukanye. Hari intumwa, hari n'abigishwa. Yohereza abigishwa 70 bajya kuvuga ubutumwa, asigara i Nazareti. Musome igice cya gatandatu ngo yasigaye i Nazareti ntiyajyana nabo, ariko arababwira ngo mbahaye ubutware, nimugende mubwirize, mukize indwara, mwirukane abadayimoni, muheshe abantu ubuzima, hanyuma nimugoroba mugaruke mu mpera raporo y'uko akazi kakozwe. Ndashimira Imana kwiyo tuvuye mu murimo tuyibwira ngo tuvuyeyo uko byagenze kose, akira raporo, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ubu raporo ya Holy Nation irararayo, raporo ya Penueli irararayo, raporo ya mwese, raporo zanyu zirarara hano hakurya, kandi mbese ni amahirwe akomeye. Hanyuma ngo bariyo mwumva ko yabahaye ububasha, ngo barabwirije we umuhungu wa mbere yaranejeje. Yesu yarababajije raporo nka saa 2 z'ijoro ati ni mu mera poro rero byagenze gute aho mwagiye, fure byagenze gute aho hogiye, sekamonyo byagenze gute, Holy Nation byagenze. Ngo umuhungu wa mbere amubwira ati mwigishe, nabaye nyigira ibiganza gutya. Numva abazimu barashwiragi ati ni ukuri kw'Imana waraduhamagaye, si ngombwa kuzajya ujyana natwe, jya wisigarira hano natwe tugende. Kubera gukorana n'Imana akanya gato baba berikujije shebuje ubaho ubushobozi bamwirukana mu bye, basigara aribo babisigayemo. Nawe aravuga ati simpaba, kandi iyo nyirurwa adahari inyamaswa zica mu mihati. Uwa kabiri batangira kwirata kwa abadayimoni babumviye. Hanyuma Yesu ngo abona shitani yaza bakurikiriye mu bwibone. Niyo mpamvu nimubona mwakoreye Imana, twakoreye Imana, ntidukwiye kugenda twirata ngo hahiye. Ahubwo dukwiye kugenda tuvuga ngo Imana ishimwe yabaniye natwe, rukurazo uzongera utugirire neza, ntazaba ari njye ahubwo izina ryawe rizaba ari ryo rihabwa icyubahiro. Basoje ngo shitani bakurikirira mu bwibone bukomeye, ngo Yesu amubona bataramubona. Ndamushimira ko ajya tubonera mbere, ngo arangije arababwira ngo mwe kwishimira ko abadayimoni babumviye, ahubwo nimwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Dore mbonye shitani yabasabye ngo ibihungu birarakara. Kwari tuzi yuko dushigikiye, none urimura uzi ko ariho gushinga amadini byaturutse. Amavuta mfite nahita nshinga kanjye, amavuta mfite bahita banyoboka. Ngo aba bahungu bose baragenda, asigarana na ba bandi 12. Muri ba bandi 12 baryamye mu gitondo, Herode afata umwe amuca igihanga. Ndashaka kubibutsa ko kubana n'Imana bidakuraho amakuba, ariko kandi gukorera Imana bitera kurindirwa mu makuba. Kabone niya makuba aje, twe dukomerera mu makuba, ko birira avuga ngo durushishwaho kunesha n'uwadukunze, kuko amakuba yacu atera kwihangana no kunesha, uko kwihangana kugatuma turushaho kunesha ibitugerageza. Yohana bamuciye umutwe, ngiye gukoresha ijambo ariko ndibasabye, ndikoreshe ndari basabye. Ubwo ni ubufatanyacyaha. Sawa,
Jena na kwemera kugenda genyine. Umvuko hano Yesu Yohana bamuciye umutwe mvira ijambo narimba sabye kuvuga avuyeyo niyajya kukiriyo ngo ajya guhaza abantu 5000. Ugeze hano wahita uvuga ngo Yesu ni umugome, niryo jambo nashakaga kuvuga ariko ndibasabye none mwaryemeye, ubwo mwese murarivuze ariko siko tuvuze, nuko ariko twashakaga kuvuga ariko siko tuvuze, ntatwumva ryo. Noneho oya ntabwo yatwumva, nawe ni umuntu mwiza kandi icyo roho mutagatifu abereyeho nicyo. Noneho ntabwo akije, ntagiye kukiriyo cya Yohana baciye umutwe kandi ari umuntu we, ahubwo agiye guhaza rubanda. Nicyo nari nshatse kuvuga, bisobanuke ko hari igihe Yesu asiga iwawe bipfa akajya kubikiza ahandi, kandi hose akitwa Yesu. Kwa Yohana barawuciye, ni umwigisha, yaramuhamagaye. Musome ngo yamuryamye mu gituza, yamukoreye ibintu bitandatu nari butindeho. Ariko bamuciye umutwe Herode, Yesu niyajya no kukiriyo, aca ku rugo yigira kimisagara kugaburira abantu. Ravuga ati wapfuye yapfuye, ariko mwibuka ko yaramaze kwirata mu minsi itambutse ngo mubabyawe n'abagore nta uruta Yohana. Nyumvira kandi hari igihe yarasiga yirase ku badayimoni, agasiga bakubyina hejuru akagira ngo ntacyo yavuze, akajya gutabara abandi. Wowe abakurebye bakagira ngo Yesu yakuvuyeho, iyo ahindukiye gato azana imbaraga zidasanzwe, izina rye rigashyirwa hejuru. Nicyo gituma twumvise ijambo rivuga ngo dore ngiye gukora ikintu gishya. Hari ibintu abantu bakumenyereyeho Yesu adashaka ko bongera kubona. Igice cya karitandatu kirakomeza kibigaragaza, yagendesheje amazi hejuru y'inyanja, ageze ku gice cya karindwi Bibiliya irabivuga, ahinyura inyigisho z'abafarisayo avayo. Iki gice rero twasomye cya karindwi umurongo wa 31, yari mu nzira atashye avuye hano hitwa Itiro, arimo yambuka. Ubwo Tiro ni nka harya hano hitwa Rukurazo. Ubwo Tiro ni nka Rukurazo, arimo yambuka Sidoni nka Kibagabaga. Arimo yambuka akubitana n'abantu kandi bafite umwana urwaye urembye umeze nabi ufite ikibazo gikomeye. Arangije ngo aramureba, nabo baramwitegereza baramubwira ati mwigisha, kwembe dufite ikibazo cy'uyu mwana. Uyu mwana avuka yavukanye amatwi adakora, iyo avuga ntibyumvikana. Iyo agiye kukubwira ati umva nkubwira, aravuga ati mfa nkubwire. Twari duturanye n'umwana yitabye Imana cyangwa se yaranapfuye, byose kimwe. Hari ibintu tuzajya tutazi byari byo gupfa no kwitaba Imana, mbona byose ari kimwe, ko nta uragaruka ngo tubwire ko ariho avuye. Abantu bitabye Imana ni mwebwe, wanga umuntu washize mu mwuka aba yapfuye. Umuntu muzima niwe witaba Imana. Ubu nimwe mwitabye Imana, biriya byose ni imbaraga z'agakingirizo ko kubeshya bitabiriye icyo gikorwa ngo mutababara, mukababara. Ariko aba yapfuye, aba yitabye Imana. Yananiwe kwitaba Imana bakijya inama, agiye ari umusinzi, agiye ari rararara. Ngwino none aha witaba Imana mujya inama ejo uzapfa. Ibintu muza mubeshya, kariya ni agakingirizo kugira ngo abantu batiheba batujijisha. Abandi tugahagarara hano ku ruhimbi barakagira yari umuntu mwiza ya yu, kandi harimo uvuga ati sije wahera. Amadini n'amatorero muzatugenzurira ikintu cyo kubeshyera ku murambo, muzakitugenzurira. Abantu bose bapfa ni beza, ko barabavuga we, ko barabavuga we, kibaza se uyu muntu nimba koko ijuru riba hagiyeyo cyangwa yanagezayo. Hariho n'abatubwira ngo yarangije kuruhukira muri purigatori, ariko umuntu muzima niwe witaba Imana. Nimwikomere amashyi ko mwitabye Imana. Uyu mwana baramuzana, aza avuga nk'uwo nari ngiye kuvuga, yitwaga Misago, ise yitwa Simeo, umukuru we ni Maria, mushikiwe na Kaniziyo na Bernard.
ndabaze turaturanye wacu nigize kumubwira ni misa ntinarose atici ntinarose ndimo ngenda mu ndege ati ndi mu kirere meze neza ati mbona ibintu biryoshye bimeze neza icyo gero sinitwaga barakagira sinanitwaga Pascal nari mfite ukundi nitwa byabasaba kunyinginga kubera rero barokora bamenyereye ibintu buri gihe byo kubahera ubuntu niyo mpamvu ubona ni jambo ry'Imana muri pfusha ubusa muri bonera ubuntu ndirimbo muzi pfusha ubusa muzi bonera ubuntu ababigisha mwumva nyina ari ibisanzwe ariko hari abantu babuza bababwiriza hari abantu babuza babaririmbira hari abantu babuza babahubuhamya kubera ko rero twebwe tubibonera ubuntu buri munsi tubona ari ibisanzwe ariko bino bintu ntibisanzwe icyo gihe nitwaga majyanjari matarika rutwe none umva uko yambwiye umva uko yambwiye yarambwiye ngo wowe rutwe yaradedemangaga nyine yagira ngo nkumvishe imbaraga zo kudedemanga wowe rutwe je mu ndege uyu mwana nawe niko yarameze niyo yavugaga nibyumvikanaga ariko ngo Yesu ahagere haleluya ngo Yesu ahagere baramubwira ngo uyu mwana afite ikibazo gikomeye Yesu aravuga ngo uyu mwana kuko yarenganiye mu bantu ntabwo ndi bumusubirize mu bantu ahubwo ndamukura mu bantu mugarura atakira uwo batekerezaga ngo amukura mu bantu niko twasomye amukura mu bantu haleluya aramwihererana acira hasi akurugutura amatwi ye aramubwira ati genda wumve iby'abandi basore bumva genda wumve iby'abandi bakobwa bumva genda wumve iby'abandi babyeyi bumva arangije abwira uwiteka ngo nasibuke agende nawe avuge byumvikane uyu mugoroba muri iki giterane Yesu akwihererane ugende atari wowe batekerezaga Yesu akwihererane utunguke muri karitsi atari wowe batekerezaga ejo aho wirirwaga mu isoko bibaza bati uyu niwe cyangwa siwe uyu niwe cyangwa siwe hambere handagira ingurube hambere handagira ingurube naragiriye umuntu ingurube ndaziragira ndaziragira akajya mpemba amapera akambwira ati wurira igiti uryayo aguhaza umanuka akambwira ati kandi kugira ngo utayashyira mu myenda jya wurira nta kintu wambaye uyarire mu giti urya aguhaza umanuka ndayarya biragenda neza ubu abarokore cyangwa se abantu mugira ibikomere bibi bituma tutazabona n'umugisha uziko abantu iteka ryose bahora basenga amasengesho yo kwihimura mana uzangirire neza Fred wampingishije akiriho nanjye mwereke kutabara nimushobora ahubwo musubira inyuma mushimire bariya abantu kuko bagize uruhare rwo kugira aho mugeze nubwo yari mubi ariko iryo joro ryarakeye mubashimire nabo mu ntambwe ijana wateye afitemo metero ze kuko yaraguhingishije urarya aragupagashisha urarya guhekesha abantu menya guteka waraje nabyuzi byo kwiri kuvuga rero ngo nyoko buja ntabwo wari kuzabona ishuri ryigisha guteka iyo nyoko buja atakunyohageza kuriya ubusigaye uzi gutekera umugabo wawe neza yugenda gake ahubwo uzasubira inyuma umushimire mubwire ati warakoze guhaha ngateka ukanampemba nkarya abantu iteka bahora bashaka kwihimura no kubabaza no kwereka abantu bahoze aribo bakuru kuri bo ko nabo hari aho bageze hanyuma rero umukecuru umunsi umwe nagiye kumuragirira ingurube ntizahaga umva rero icyo ngiye kuvuga arambwira ngo uzapfa nayo mavunja n'urwo rusatsi ngo nurwo rutwe rubi ngo ruberamye rutwe rwanye ngo ruraberamye ariko ntacyo buryo ukurusha umutwe abakurusha n'ubwonko ye noneho aho niyakiririye Yesu arandeba aravuga ati wangu Pascal nzakugirira neza nkwihererane
hanyuma nzamamaza ishimwe ryanjye kuri we n'abana n'abamukomokaho bazabimenya. Yesu aranyihererana nk'uri wacu mu cyaro nzana mu mujyi kwa kundi twese twaje, buriya dushubije amaso inyuma twabimenya, arandeba arancunga rwa rutwa rushyira ku murongo. Ni ukuri ko Imana nta rutwe nyigira. Kera nanjye ndabizi ko nagiraga urutwe, niba rwabagamo abazimu nabyo nzi, niba rwabagamo amazi nabyo nzi, ariko nanjye numvaga rundemereye rwose, ariko ubu ntiwambaza ngo rubaye. Noneho Yesu aranyiherana ararucunga ararumanura ararufinyora, abirangije neza ankubita agakiza, numva ndagafite aminduru uko aminduye. Amaze kuminduru uko aminduye antiza n'akanwa, hanyuma wa mukecuru ashyingiza umwuzukuru. Umwuzukuru antumira mu bukwe ko arijye uzaba muhuza bikorwa cyangwa se koordinasiyo, umusangiza w'amagambo. Ndagiye rero, ntabyo nzi nta nibyo nkora, ntazagira uwintoramo, ariko umunsi narabikoze. Ndabikora birakunda, ndabikora. Ngeze hamwe abageni batamikana birananira, mpita nibuka yuko turi no mu miruho ikomeye. Ndababwira ni ibintu byo kwirirwa mutamikana bizatuma murindirana, bituma umwe muri mwe yicwa n'inzara. Ni murye twasenze, hanyuma turi mu bihe ibintu byo kwirirwa ngo sindya ataraza, ntabwo dutahira rimwe n'intinda jyurya zajya njye bihari ngayo ngo barariye. Ndangije rero nsohotse mbona umukecuru arimo aravuga ngo undarambira turiya mukecuru niwe arimo ahamagara. Ndamwitaba ni mukecuru ngo ye mwana ni karame mukecuru ngo barambiye ngo uri umwuzukuru wa Verediana ni ngo none se ngo uri cya cyuzukuru cya cyurutwe wanzi nyiri cyuzukuru cy'urutwe, ariko ntabwo azi ko Yesu yanyihereranye ngarutse ntakiri rutwe, ahubwo ngarutse ndi umukozi w'Imana. Barakagira Pascali, uyu mugoroba Yesu akwihererane. Muri Yesaya twasomye ngo mbese ko ngiye gukora ikintu gishya, ntabwo kizamenyekana. Umuntu ukwegereye mubwire ngo Yesu agukorere igishya kandi kimenyekane. Nsubiye muri kiriya gitabo twasomye cya Mariko, nkagenda muri iki gice cyaho cya cyenda. Niho musanga ngo Yesu yarakijije umwana warwaraga igicuri. Mureke tuhasome nsoze dusenga. Dusome iki gice cyaho cya cyenda, isomo umurongo wa 14. Haranditse ngo bageraho abigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo. Uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane, barirukanka baramusanganira baramuramutsa. Arababaza ati mwabagishaga impaka z'ibiki? Umwe muri bo aramubwira ati mwigisha, nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga, aha musanze hose yamufashe amutura hasi akamubirisha ifuro akamuhekenyesha amenyo akamugagaza. Mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane? Ntibabishobora. Arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe mutizera, nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramumuzanira. Dayimoni abonye Yesu, umva igitangaza, dayimoni abo mwitonde bazanye umwana, ntabwo umwana abonye Yesu na Yesu ntabonye umwana, ariko dayimoni iri mu mwana ibonye Yesu. Uyu munsi Imana ikora ikintu gishya, ibintu bikurimo biba ari byo bibonana na Yesu. Wowe ntacyo utwaye hatahe wowe, ibikurimo bisigarane na Yesu bivugana. Dayimoni abonye Yesu atitiza uwo mwana cyane, aramugagaza amubirisha ifuro amuhekenyesha amenyo. Ngo arangije Yesu yitegereza umwana atya, abaza se ati uyu mwana wawe yafashwe ryari? Umusaza aramusubiza ati yafashwe akiri umwana. Akenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice, ariko nimba bishoboka tugirire imbabazi udutabare. Yesu arabasubiza ati uvuze ngo nimba bishoboka? Byose bishobokera uwizeye,
izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Uyu mugoroba byose bishobokeye uwizeye. Ariko nimwumva ijambo rigufi yangiye kuvuga mutatekerezaga ko ngiye kurivuga. Muratekereza ko uyu mwana wafashwe n'igicuri atacyanduye akiri umwana. Abantu bararwaza baravuza biranga. Nimunitegereza abantu bakuru bari hano ari umumama mu bakorera Yesu mukecuru ushuti yanjye yaza kubidufasha n'abantu bakuru cyane abaganga mwabidufasha. Mbere twari dufite imyumvire ikomeye ivuga ko umuntu urwaye igicuri imbere y'amasaha abiri ko kimukubita hasi. Nanone reka dusangire ijambo mbibasabe mbikoreshe ijambo ngiye gukoresha ndikoreshe. Iyo wabaga wicaranye n'ugwa igicuri ngo mbere y'amasaha abiri rya jambo ngiye kurikoresha akumva ngo akagusurira. Niryo nari ngiye kubabwira nyine kurikoresha gusurirwa umusuzi mwabyemeye akagusurira ngo nawe wabaga wanduye ngo cyara gufata hanyuma uko kigenda gikurira muri wowe abantu bakazabona wikubise hasi. Iki gicuri rero cyara natwatatse natwa abakristo twahuye n'abakristo gito usi wanona abantu benshi muri twe barwaye igicuri kandi giye kizagufatira iyo kimufasha kiramujwigiriza akarebura akabiri furu iyo kimufasha kandi kigira igihe kandi cyo kanyagwa uziko kidatinyi uziko utwari modoka ukirwaye uziko wambara costume ukirwaye ngo ariko iyo kimufashe kiramugagaza no hasi ngo pa iyabonye abagore bibagiwe kwambara kiramufata kikamubirisha ifuro agakanura amaso niho kimufa iyo kimufashe yeah! Iyo badukanye ibintu byo guteza imbere umurimo w'Imana niho kimufate kiramujwigiriza akabirifu iyo kimufashe anyuze ku kabari umuro inzoga iramufata niho kimufatira. Yesu aramubwira ngo uyu mwana wawe yafashwe ryari aramubwira ngo yafashwe akiri umwana. Dukiriza umwana niba bishoboka. Yesu turavuze ngo nimba mishobora byose bishobokera uwize harya wowe cyagufashe ryari mbarizo umuntu kwegereye ngo wafashwe ryari wafashwe ryari ko twari tukuzi w'ubunyangamugayo wafashwe ryari ko twari tukuzi w'ukuri kuzuye wafashwe rya ko twari tukuzi wo gukunda Imana n'abantu b'Imana wafashwe ute uko rero umuntu agenda atindana n'abarwayi na wararwara ubu hari abantu biyomoye ku Mana batagishaka no kuyiba iruhande aba rero nabo barimo baradushakisha natwe ngo badukubite iki cyuka tugende turemba gake birangire kidukubise hariya hasi kitwesuye kandi iyo cyakwesuye biba bibiwe jya kumva mushumba ahagaze hano ngo itangaza ariko risa n'iribabaje ngo twabamenyeshaga ko runaka atakira urugingo rw'itorero ryacu ngo kuberize impamvu ni igicuri cyamukubise hasi yananiwe kwivuza hakiri kare iyi ndi nkawe nanga umuti kare kuko ntuhenda ntunababaza n'ukwemera gusa ko wafashwe ukararamuka ngo umuti hanyuma Yesu agakora ikintu gishya muri wowe ngiki gishya Yesu yagukorera bya bindi ukeneye ukabibona nuko wabanza ukakorerwa consultation wamara kumenyekana indwara yawe bakaguha umuti Yesu akabakoza ikintu gishya mu buzima akabakoza ikintu gishya muri wowe akabakoza ikintu gishya mu muryango akabakoza ikintu gishya mu nshuti itorero rikunguka natwe abana b'Imana tukunguka uyu mugoroba mbifurije guhura na Yesu akabihererana akabakorera ikintu gishya mu moko yose mu buryo bwose amahoro y'Imana ruta y'umuntu yamenya nabane natwe twese mugira icyumweru cyiza mugira uwa mbere mwiza kandi abashumeri mwihangane abakora mu byuka n'imbaduko twese hamwe tugwirize hamwe ubuntu bubonerwa muri Kristo Yesu amen amen. Yesu ashimwe muri iri teraniro
Hari umuntu wumva ashaka gukira izi mbaraga z'igicuri agakira uburibwe bw'icyaha. Duhombeka amaso yacu. Waraguye ntiwabimenya. Wagezweho n'ingaruka z'uko warwaye ntiwabimenya. Cyangwa nturanakira Yesu umwami n'umukiza. Ibya Yesu byumva nk'inkuru. Ariko uyu mugoroba turaguhendahenze ngo wakire Yesu umwami n'umukiza wawe. Ubaye uhari muri riteraniro utarabatizwa mu mazi menshi umubatizo Yesu yabatijwe, utari wakira Kristo, zamura ikiganza cyawe. Yesu agukize. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Reka tukwinginge kubw'imbabazi z'Imana, kubw'icyubahiro cy'Imana n'icyawe, uhaguruke utere intambwe uze hano. Natwe twaje turi babi, Yesu aratwakira, aduha kaze mu rugo. Karibu, Imana ibahe umugisha. Karibu, Imana ibahe umugisha. Bari bazamuye ibiganza, turabakiriye mu izina rya Yesu. Ngwino Yesu agukize imbaraga z'ibyaha. Ngwino Yesu agukize. Amahoro ntaba mu rumogi, amahoro ntaba mu busambanyi, amahoro ntaba mu kuba umwesikoro, amahoro ntaba hanze. Amahoro agirwa n'abana b'Imana. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Nawe turagutegereje. Ngwino winjire mu mukumbi w'Imana. Impamvu Holy Nation yambaye iniforume igatanga amatike angana kwa kundi ni ukugira ngo izi ntama za Yesu ziboneke. Impamvu abakorera Yesu mwambaye neza. Impamvu Penuel mwatanze amafaranga. Impamvu abitorero twicaye hano ni ukubera wowe. Iyizire kwa Yesu. Iyizire kwa Yesu. Iyizire kwa Yesu. Nyamara Holy Nation mwakomera Imana amashyi, tugashimira Imana iduhaye umusaruro w'ibyo twasengeye. Imana ihimbazwe. Imana ihimbazwe. Twakira umushumba abatuza amagambo y'agakiza, kandi namwe abasigaye mwicaye haracyari ikibanza cyanyu mu bwami. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo dusenge Imana, dusengere ababemeye kwihana. Ariko ntago twihuse ku buryo nawe uyu mugoroba Imana yakora ikintu gishya mu buzima bwawe. Ngwino tugusengere. Tera intambwe. Nimba ukeneye kwakira Yesu, ntusigare aho ngaho, kandi ari ubuntu warugiriwe uyu mugoroba. Ngwino tugusengere. Ngwino igiterane cyabaye ku bwawe. Nta muntu wabasigaye ukeneye ko Imana yamugirira neza, Imana igakora ikintu gishya mu buzima bwe. Harusigaye? Reka dusengere bano mu izina rya Yesu Kristo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye kuri Data wa twese mwiza. Uracyaduhaye igihe cyo kubaho kugira ngo abantu bakizwe. Turagushimiye Mwami Yesu. Turagushimiye yuko ukiramburiye ibiganza kugira ngo abarushye n'abaremere bagusange ubaruhure. Turagushimiye yuko ugifite umugambi mwiza wo kubyutsa abaguye kugira ngo bakwizere. Kora ikintu gishya muri riteraniro kugira ngo amaraso ya Yesu Kristo yongere yeze imitima. Mu izina rya Yesu, abahuye n'imbaraga z'umwijima zibatura hasi, abahuye n'izimbaraga z'igicuri, Mwami Yesu turabasengeye. Hari imbaraga z'Imana zibohora. Dusengeye abihanye uyu mwanya ngo bagirire neza. Ubu hagize ayo maraso, imigozi yari baboshye uyu mwanya nicagagurike, bahinduka abana bawe mu izina rya Yesu. N'abari mu iteraniro, Mwami Yesu Kristo, bahuye n'izo mbaraga bakagendera mu mwijima, uyu mwanya nubiyereke. Kora ikintu gishya muri iteraniro. Ikintu gishya ni uguhindura abantu abigishwa bawe, kandi Mwami Yesu amazina yabo ukayandika mu gitabo cy'ubugingo. Turagushimiye. Twakiriye imbabazi muri iteraniro, n'ababihanye turabasengeye. Uhereye none Mwami uberekeze mu mugambi wawe. Tugushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu umucunguzi wacu. Amen, amen. Mwebwe rero ndumva mukurikira uriya muntu.